Muraho neza, nitwa Vincent. Ubwicanyi bukabije, ubwicanyi bw'amatungo, ibintu by'ubugome, ibintu utapfa kwiyumvisha muri wowe. Aha ni mu karere ka Ngoma, ubwo umuturage yatemewe inka zigera kuri zirindwi zose. Izi nka bagiye bazitema, bakazica amaguru bakayatwara, bakazica ibihimba, yewe bazicaga amazosi, imitwe bakayitwara, bagasigaza ibindi bice. Ibintu bibabaje cyane, ibintu biri kugenda bicicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Uko byatangiye, umugabo yagiye kunywa icupa, arangije asigana n'abandi bagabo, bagera n'aho kurwana. Uyu mugabo arabacika, ariruka, arataha. Bigeze nijoro, ba bagabo yacitse biha umugambi wo kuba bajya kwica izi nka. Izi nka bazifashe barazitema. Ni ibintu nawe ubirebye mu maso yawe wagira agahinda, ukarira, ukibaza abantu niba ari abantu. Inka zirindwi zose bazitemye, bazitwara amaguru, bazitwara ibihimba, izindi basiga zanapfuye. Zimwe bazitemaga amazosi, ugasanga amaraso arimo aravirirana ku nka. Munyumvire mwa bantu mwe aho ibintu bigeze. Aha ni mu karere ka Ngoma byabereye. Abantu rero bakomeje kubyibaza ari benshi cyane, bavuga bati: "Ese uyu mugabo iyo aba ariwe bafashe, niwe baba batemaguye bakamwica?" Ariko mu kwihimura kwabo bafashe inka aba arizo batemagura. Mwumve mwa bantu mwe aho isi igeze muri iki gihugu cyacu. Mwumve mwa bantu mwe ubu bwicanyi aho bugeze. Uyu mugabo rero wo mu karere ka Ngoma watemewe inka yavuze uburyo bashwanye mu kabari, bapfa n'ibintu by'ubusa, ibintu bidafite shinge na rugero. Noneho bararwana bo ubwabo, ashatse kubakiza nabo bashaka kumurwanya nyine ngo babashe kuba bamukubita, kuko ari we n'ubundi byaturutseho kugira barwane, yabaye ari we bashaka. Bagiye kumurwanya rero, abona ko ibintu byakomeye, ahita yiruka, bamwirukaho, arabasiga. Ubwo hari nijoro, arataha ajya kuryama. Murabona ifamu ye rero ukuntu imeze. Inka bazisanze mu kiraro aho ziryama, barazitema, kandi mu kuzitema bazitemye mu buryo buhambaye, ibintu utapfa kwiyumvisha nawe muri makeya. Mu gitondo abyutse asanga inka ziraryamye, zirimo ziravirirana, zimwe zapfuye, nta maguru zifite, ibihimba babitwaye, imitwe bayitwaye. Mbese uko inka bayitemaga bagenda bakura igice kimwe, ikindi bakijyana, ikindi kigasigara. Ahita ahuruza abaturage. Muri kubibona namwe abaturage ku ruhande uko bameze. Inzego zishinzwe umutekano nazo zirahagera, basanga ibi byabaye. Uyu muturage rero yarize arihanagura, kuko nawe uri kubibona muri iyi taburo, nta kindi wakora uretse kwicwa n'agahinda gusa. Gusa yashimiye Imana kuba izi nka zagiye mu cyimbo cye. Ubu iyo bamufata bwose, nawe ibi ngibi bakoreye izi nka ze niwe baba babikoreye, ariko Imana ikinga akaboko, ariruka arabasiga. Gusa bamusize iheru heru, ariko kuba akiriho Imana ishimwe. Abaturage rero bahuriye basanga izi nka nazo ziraryamye gutya, amaraso ari kuvirirana kuri izi nka. Baravuga bati: "Ubu bwicanyi ninde wabukoze? Ubu bwicanyi ubu bushingiye kuki? Kuki umuntu yifata akajya kugirira nabi undi muntu bigeze aha ngaha?" Ibitangazamakuru rero bikimenya iyi nkuru byahise binyarukirayo, batangira kwandika inkuru, ndetse amavideo atangira gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, bavuga bati: "Mu karere ka Ngoma ibihabereye sinzi uko twabivuga, ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu bibabaje." Aba bagabo rero bakoze iki cyaha cyo gutema inka z'umuturage bahise baburirwa ibirengero, ariko barimo barashakishwa n'inzego zishinzwe umutekano ngo barebe ko babafata baryozwe ibyo bakoze. Aba bagabo rero bageze nijoro, kubera amayoga bari banyoye, abongoza kujya gushaka inka z'uyu mugabo bakazitemagura. Babanje kujya mu rugo, bamanza bashaka wa mugabo bagiranye amakimbirane, baramuhiga baramubura. Barangije bigira inama yo kujya gukora ibi bibi, batema inka z'umukire, batema inka z'umuturage udafite ikosa. Mu ndebere mwa bantu mwe. Bahise bashakishwa rero muri iryo joro, barababura, mu rukerera barababura, kugeza n'iyi saha ntibarababona, ariko baracyashakishwa ngo baryozwe ibyo bakoze. Muri Ngoma rero, aya ni amakuru ari kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga, aho abagabo bashotoranye n'undi mugabo bari kunywa inzoga mu kabari, barangiza bakarwana, umugabo yajya kubakiza bakarwanya, wa mugabo ugiye kubakiza ahitamo kwiruka, ariko niwe bari bashaka kuko bari bafitanye amakimbirane. Babanje kurwana bari kujijisha ngo barebe ko yakiza maze babone ubumukubita. Mu gihe agiye gukiza batangira kumusakarira, ariruka. Ubwo hari nijoro, ajya mu rugo, ariko bigeze mu rugo abyiyumvamo, aravuga ati: "Aba bagabo bashobora kunshaka." Arangije arongera akata ajya kurara ahandi hantu. Aba basinzi baje rero, baje kumukubita ngo babe banamwica, dore ko ikibigaragaza ari izi nka bagiriye nabi. Baramubura, bahita bajya gushaka mu ifamu ye, bafata imihoro barazitema. Urebe mwa bantu mwe aho isi igeze, murebe mwa bantu mwe aho abantu bageze mu bwicanyi, gutema inka zirindwi zose. Aba baturage rero baturanye n'uyu mugabo batemeye inka bavuze ko ari umuntu w'amanyamahoro, umuntu udakunze kugirana amahane n'abaturage. Bati inka bazitemye, izi nka ni zona, wenda ngo babe bazijije kuba bazitemye kubera zaboneye wenda. Ati inka ziba zifite abakozi bazireberera bahora iruhande rwazo, ariko ndebere uburyo bafashe umwanzuro wo kujya gutema izi nka. Ati ahubwo uyu muntu agira amahirwe, niyo baba batemye gutya aba yabigendeyemo, nuko Imana yamurinze. Muri Ngoma rero dore ko byifashe, ni aya makuru ari kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga. Aba bagabo batemye inka zirindwi zose bakazica, barangiza bakagenda batwaraho ibihimba bike bikeya kuri za nka: akaguru, umutwe, umurizo, igihimba, ibindi bice bigasigara. Mwumve mwa bantu mwe aho ubwoko bugeze bw'abantu, barifata bagatekereza ibintu byo kwica amatungo y'undi muntu. Ibice by'izi nka rero nta kindi bari kubikoza uretse kubibaga nabyo, inyama bakazigurisha ndetse n'abaturage bakirira. Ibyo nibyo babashe kuba bakorera izi nka kuko nta kindi bakora. Nyir'izi nka rero yigaragaje avuga ko aba bagabo barwaniye hariya mu kabari, bari barimo gutukana cyane, agashaka kubakiza bagashaka kumurwanya, agahita bavamo akiruka, bakamwirukaho ariko atazi icyo bapfuye. Yagera mu rugo bikamwanga mu nda, bikaba ngombwa ko ava muri urwo rugo akajya kwirarira ahandi. Abagabo baje kumushaka mu rugo rwe baramubura. Bamubuze rero bahitamo gushaka imihoro batema izi nka. Yo disi, nyir'izi nka yihangane gusa ahora asenga kuko ubuzima bwe nibwo buba bwahagendeye. Ngayo rero amakuru ari kuvuga hariya muri Ngoma, abagabo barwaniye muri kabari, umugabo umwe yashaka kubakiza utari ufitanye amakimbirane nabo, bagashaka kumukubita, agahita yiruka agataha, ariko ageze mu rugo bimwanga mu nda, ahitamo kwijya kurara mu rundi rugo. Abaje kumushaka baramubura, bamutemera inka. Ayo ni amakuru ari kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga, ababonye mwabibonye. Njye mubanye muri aya makuru nitwa Vincent. Kora subscribe niba utarayikora kugira ngo amakuru tuzajya dukora azajya kugeraho mu ba mbere. Mugire ibihe byiza, ndabashimiye.